Babanza mwaje musora inzira yose mukagenda mugera hano. Nabonye abantu bitotomba umuvuduko w'amamodoka tugenderamo cyangwa dutwara. Nabonye abantu bavuga ko ukuntu bahanwa penalties n'amafaranga bakwangira ngo ibyo birareba polisi, banza bitareba Revenue Authority, cyangwa na Revenue Authority nayo irimo birakorana. Baravuga ngo ntawe uhumeka, abantu bagenda batanga amafaranga ya penalties, warengeje ibirometero banza ari nka 40 ku isaha. Uwo muvuduko banza ari nk'uwo bamwe muri twe tumenyereye kugendesha amaguru tugenda. Ndakeka ko bashatse gutubura amafaranga cyane kugira ngo ariko ntabwo ni ibintu bibiri tugomba guhuza. Ntabwo nshaka ko tugira umuvuduko mwinshi cyane, nawo ibivamo murabizi, ariko nabwo ntabwo umuvuduko wawe ushyira hasi cyane ku buryo utazagera aho ujya. Ndashaka ko nabwiye abapolisi ko nshaka ko tugira balance, dushaka ariko banza mwese bariya babivuga ngo banza babavugiraga, banza ndabona abantu bose ariko babyumva. Ariko rero turaza gushaka abantu bakwiye gushaka ababishinzwe uburyo, ndetse hari n'abavuga bati twagendaga ariko ntitubona n'ikimenyetso kitubwira umuvuduko dukwiye kuba tugenderaho iyo tugeze aha ngaha n'aha. Kuvuga ubundi hari aho ugera ukabona handitse 50, bivuze ngo nturenza ibirometero 50 ku isaha ku muvuduko. Ariko ubwo wabibonye ubona icyapa, ariko iyo hatari icyapa ubibwirwa n'iki? Aha rero hari ibyapa cyangwa ibindi bimenyetso byose bibwira abantu. Then hari ukutihuta cyane ku buryo bivamo ingaruka zitari nziza, ari ku bandi bigendera ndetse ari no kubara muri aya mamodoka cyangwa za moto n'ibindi. Ibyo ntabwo tubyifuza nabyo, ntabwo twifuza impanuka ziterwa n'umuvuduko uri hejuru. Ariko abantu nabo ko bagenda ngira ngo bikwiye kujya mu gaciro. So ubwo nababwiraga ko nabibonye abantu babiganira, nshaka kumenya ukuri kwabyo, none ndareba bisa nkaho namwe mwari mubifitemo uruhare. Nagira ngo rero mvuge ibintu bindi bibiri nibwira ko ari ingirakamaro. Kandi mukwiye kwitaho igihe tujya imbere. Uburyo bwa mbere, abikorera bakwiye gukomeza gufatanya n'inzego z'ibanze za leta n'abandi bafatanyabikorwa kurushaho kwigisha no gukora ubukangurambaga ku bijyanye n'imisoro, kumva neza amabwiriza n'amategeko agenga imisoro n'uruhare rw'imisoro mu iterambere ry'igihugu cyacu bizatuma abubahiriza gutanga umusoro ku bushake biyongera. Cya kabiri, gukomeza kwitabira no kurushaho gukoresha ikoranabuhanga n'isesengura mibare bigomba kwiyongera kugira ngo abadatanga umusoro bamenyekane, kuko ntabwo ari byiza kugira ngo abantu bamwe bakore, bikorere, batange imisoro, ndetse bimwe bibavune, kuko bibavuna kabiri. Hari gukora kugira ngo babone umusoro batanga no gutanga uwo musoro. Ntabwo byakumvikana ko ari bamwe babyubahiriza gusa bakabikora, abandi bo bagashaka uburyo bakwepa ntibakore ibyo bagomba gukora. Ngira ngo ibyo inyigisho, kubiganira, guhozaho, hanyuma n'ikoranabuhanga bizadufasha kuzamura umubare w'abatanga imisoro cyangwa se kugabanya umubare, yaba bishoboka burundu, ku badatanga umusoro kandi bafite ibyo bakora bibaha inyungu zikwiye kuba zivamo uwo musoro. Ibi bigomba kujyana no gukomeza gukoresha ikoranabuhanga rero muri serivisi n'imikorere ku mpande zose. Aba Rwanda Revenue Authority, ariko n'abayigana byarushaho gukora neza ibyo bintu, izo nyigisho n'iyo mikorere n'ikoranabuhanga bishyizwe imbere, kandi bigakoreshwa mu mucyo uko bikwiye. Ndagira ngo rero nsoze nanone nshimira abafite inyungu muri ibi bikorwa bose, uruhare rwabo mu kuzahura ubukungu bw'igihugu cyacu nyuma hafi y'imyaka 2 y'ibihe bikomeye, cyane cyane imyaka 2 ishize hafi. Ngira ngo ntawe iki cyorezo kitagizeho ingaruka, birumvikana, ariko kukivamo, kugisohokamo rero dutera imbere, bimaze kugaragara. Ndagira ngo mbibashimire kandi dukomeze dufatanye tugere kuri byinshi. Ndabivuga nta gushidikanya ko impamvu twashoboye kwizihiza ibyo twagezeho kuri uyu munsi hano ari ukubera ukwihangana kwa buri wese no kwitanga. kw'Abanyarwanda muri rusange. Ndabibashimira cyane mwese, abari hano n'abatari hano. Dukomeze rero iyo nzira, ndetse dukore ibirenze kandi byinshi. Ndagira ngo ntangire na kare ngende mbifuriza mwese, turagenda tusa n'abasoza umwaka, ubwo ntangiye kare mbifuriza ko dukomeza tugenda dusoza umwaka neza n'utaha, ndetse ubwo tukazawutangira neza ukarushaho kuba mwiza kurusha uwo turangije. Murakoze cyane.